Shalom, urugo rwiza ni ijuru rityo. Mu rugo rwiza ni byiza ko habamo ibyishimo, ariko ibyo byishimo biraharanirwa. Umugabo ajya aha ibyishimo umugore we, umugore aha ibyishimo umugabo we, ababyeyi baha ibyishimo abana babo, abana nabo baha ibyishimo ababyeyi. Ariko muri iyi minsi usanga abantu bihugiyeho, umugabo yihugiyeho, umugore yihugiyeho, abana bihugiyeho. Kandi Imana yahaye ubutumwa urugo bwo kubana, bakabana neza, buri wese agahangayikira mugenzi we. Reka nkwibarize wa mugabo we, uracyahangayikiye umugore wawe? Wowe se wa mugore we, uracyahangayikiye umugabo wawe? Nimushyire urugo imbere, maze nimushyire ibyishimo mu rugo rwanyu, n'abana banyu bazanezerwa. Burya y'ababyeyi babanye neza, n'abana baranezerwa. Y'ababyeyi babanye nabi, abana bahora bahangayitse. Niba rero ari wowe uri impamvu yo guhangayika mu rugo rwawe, yuko urugo rwawe rubuze amahoro kubera wowe, hinduka isubireho bidatinze. Ugira umugisha w'Imana, urakabaho.